Muzajya muhora muziyeresa mudasubira inyuma ngo murebe ibyo mwangirije. Tuba twangiza isi n'undi ko biba bisanzwe byarangiritse. Ariko ubona yuko njyewe twaryamanye utazi kuri bunera inda. None se mukobwa, baguteye inda y'imfatanye cyangwa umwe yarazaga agatera n'undi agatera? Oya, ndikukubwira ntabwo ari ukukuratira. Njye ntabwo nakuratira, reka ntabwo ari ukukuratira. Nubwo Barca yantaye, ariko wibimbura. Barca nta mikinire yayo vuba dushyire kuri Kandi Real. ndakubwira, Rarya kandi ntabwo ndakubwira, wandehe uri kandi kunkanga. ndakubwira. Rakaraka uri kunkanga. Untera inda wowe, nibirangiza ugende ubure. Ariko se noneho wowe utewe uturuka he? Utewe n'izahe se ho? Ariko muzajya mugenda muzireresa mudasubira inyuma ngo murebe ibyo mwangirije. Tuba twangiza isi n'undi ko biba bisanzwe byarangiritse. Ariko ubona yuko njyewe twaryamanye utazi kuri bunera inda. Ariko se reka nkubaze, wowe wagiye kwemera kugarama ureba muri parafo utazi ko iyo ndiri bujyemo? None se uba uzi ko izo turi busohore ari amazi cyangwa uzi ko ari ibihohe? Wari uzi neza yuko ari wowe wambeshyaga. Ariko noneho ndumiwe ko. Ariko ubundi reka nkubaze, warabyaye se ubundi? Mbyara iki? Igihe twonaniye ntabwo ukizi, aka kanya nawe mbyaye. Ariko se tubonana, umunsi tubonana nayo niyinywereye nawe kandi wari wanyweye n'iyo nda, wenda nta nubwo ari nanjye nayiguteye. Banza ubitekerezeho neza, urahita ubona igihe twaryamaniye, uhita ubona n'igihe nzabyarira. Uzi mwana, ejo bundi nashyiriyeho Real, narariye mwana. Byihoreye, ntabwo uzi Barca ejo bundi uburyo yantahije. Mbese nkubwira buri munsi wagiye uza tukishyira ku Umbwira gakipe. iki? Nkubwira buri munsi nyine Umbwira uza tubetinge kuri Real mwana. Real? Irarisha eh. Irisha nako ari amashaba. Ntabwo ari amashaba. None se mwana, uzi ko ejo bundi oya, ariko wariya ngaho ubwo? Nariye nka 5. Baba we! 5 byose narabiriye. Ukaba uje kundatira hano? Eh, nese ndabura kukubwira ko nariye? Umbwira iki wagicucu? Uyihangane, nese niba narariye ntakundi nyine. Umva nkubwire, Barca amafaranga yandi sika nayo nari nibye mama. Nkubwira buri munsi wagiye uza tugashyiriraho Real. Ati wari untanze. Oya oya, ndikukubwira ntabwo ari ukukuratira. Njye ntabwo nakuratira, reka ntabwo ari ukukuratira. Nubwo Barca yantaye, ariko wibimbura. Barca nta mikinire yayo vuba dushyire kuri Kandi Real. ndakubwira, Rarya kandi ntabwo ndakubwira, wandehe uri kandi kunkanga. ndakubwira. Rakaraka uri kunkanga. Ariko uriya wa munsi hariho uzi ubundi wagiye gute? Naherutse twagiye hahandi. Nawe ndakubonye. Mbonye iki? Ndababwira ngo rero abantu imvura yabaziye nabi, nese uramfata ukampagarika wa muntu we, nani nigiye muri gahunda ushaka ntigendere pe. Garuka, garuka. None se umufashe kandi we byenze bite? Ariko bose, ariko bose, ariko mana wamumbwira. Ubwo se bite byawe? Mumbwira ndeke njye ndi kumwe ndagenda. Urimo uramubaza iki ko ari kwigendera? Urabona hari ahantu twari tugiye kugera, urabona gucukura imva. Ugiye gucukura imva? Eh, hari umuntu. Ucukura imva noneho? Ah, niko kazi. Kumuhagaritse. Mwa bagabo mwe, bite mwebwe ko mutangiye kurwana? Bite byanyu, bite, bite byanyu, bite byanyu ko muba mutangiye kurwana? Mufite ikihe kibazo? Oya. Namubwira. Ntimukagira ikibazo. Banza wumve, icara nyine twumvikane nawe. Ibibazo muba mufite ni ibihe muba muri Uyu gupfa mujama byatuma rero. umucakira mu ijosi? Eh. Uyu mujama nyine ari kundatira ngo Real yarariye. Real irarisha. Ntabwo makeya rero. Yarishe. Uyu acukura imva, agiye gucukura imva none uramuhagarika ngo bigende bite? Nawe ndakubonye, nawe uri mu bantu baneye. Ariko noneho iki muko ugira ntuze nyababyeyi zingahe? Ariko muravuga iki? None se oya, ntabwo nabyumvise buriya nari nagwaga humure hano nini. Wowe njyewe mbaye nigendera nsigarana. Guma hano, guma hano. None se uragenda gute kandi waramuteye? Ni wowe none se njye nwanze bahita mushayiduni iraramini basigaye bayita jihadi nyoboye imisigiti 9 Njyewe reka nkwibarize ikibazo kimwe. Avuze ngo yaguteye ugira nyababyeyi zingahe? Wowe menya yuko yaneye. Mudiringa ibyino byawe. Noneho umbwira ngo naguteye inda. Ye boss, Mwiya imyaka yaguteye. 17, imyaka 15 mu rugo baragize baduhaye umutongero, nta muntu uba ugomba gutera inda. Ese gute nabona yaguteye? Cyangwa mushaka mwandika nkagenda kwandika. Ahubwo nanjye aho nabereye aho ngana ni Yego. ubwo numvije ngo Ese umunoza Mukamana si uwawe? Ese ntabwo ari ingumba, wowe ntabwo uri ingumba. Nawe watera inda gute? Njye sinanatera inda. None se Ahubwo njyewe ibintu urebe uri neza. kuvuga. Ntabwo ari guhweza. Reka reka. Ariko mwa bahungu mwe mwona ibyo mabwa atari seriye. Umuhungu ni uw'ihene, njyewe urabona ndi umuhungu. Seriye se? Umuhungu ni ab'ihene. Ntukihakane. Ariko ndihakana. Wewe ntukihakane. Ahubwo njyewe murananyereza hari misiyo nabihire. Mukereza iki ko naguhaye? Ntabwo wishimye. Ntabwo naguhaye ngo unezerwe. Ko yaguhaye? Mwese narabahaye kandi nabahereye umunsi. Njyewe reba hano nkuwe murebe. Nawe. Ntabwo gakora. Nawe. Do kameze nk'indohani. Umunsi naguhaga ntabwo. Zeba. Ariko Kameze nk'indohani karagonze. Kakinja gute? umunsi naguhaga ko kahagurukaga. Kahaguruka. Ni wowe wandoze. Ni wowe wandoze. Ni wowe wandoze. Ko katagihaguruka. Tuza. Ko katagihaguruka. Tuza. Harararara. Sha ndagufasha. Ndagufasha. Tuza. Mba nkubwira ahubwo Tuza. uyu munsi arahava kora wumve. Uragahugurutsa wowe. Uragahugurutsa. Sha. Nari nabuze uwo muntu. Ndakubonye umfate hafi. Yemwe muraho komera gahungu. Yewe Gahungu se gahungu ye mwana. Amakuru. Shavuga ibikugenza ugabanye ibintu. Komera mugongo. Yego ko. None se ko nci yarambuye ku gasantere nkaca hano nkumva nyine muri mu bintu by'amahane nibikira. Nta byamake mageze twarayarya. Ntimugashwane ariko ubwo ngubwo nimba umubwiye ujye umurangira musigaye rwose ahubwo se Kandi nzakwica. My lord, I wonder. Kankure kanjye gukorera andi mbetinge nkwere. None se ye mukobwa ni ikihe kibazo noneho mbona kiguhagaritse hano kumwe n'aba bahungu? He muzehe abahungu baniye. Baguteye inda y'imfatanye cyangwa umwe yarazaga agatera n'undi agatera? Abo bose nabahereye umunsi umwe. None se utaba agapfira ye mwana utaba n'akajiji niyo waba Muze njyewe biba byanyobeye nanjye. Ucunguze uburyo umwete ngiye gushyinga. Nanjye reka ubu ndumiwe. Ubu njyewe uko mundeba navutse 3 2. Ariko abambere abaje mbere yanjye nabo naje nsanga ayo mahano nibwo nayumva ngo abahungu babiri ngo bateye inda umukobwa. Ahubwo njyewe numva njyewe nkuko narubakatira uyu mukobwa niyemeze umuhungu umwe hagati y'aba bahungu uko ari babiri ni uwuhe wabanje wenda tuba ari we dushingiraho yaguteye inda. Ariko wivuga ngo bose ngo baguteye inda ugira nyababyeyi ebyiri se umuhungu umwe yateye muri nyababyeyi indi undi nawe agira mu zindi. Iyo ni ingingo rwose. Iranumvikana. Sobanura. Sobanura umukobwa. Muzehe rero rwose narabaha ariko nawe nangije n'uyu nguyu. Kajya guhamba rero. Garuka garuka. Garuka garuka se ko mbona ufite amashagaka. Abanyarwanda ni ukuhanduranya wa. Kugenda uyu mwana twite wasanga ari uwawe. None murakwepa iki? Mba bose mva nkubwire. Murakwepa. Mvanga amadosiye nahita mubyagize ngiye. Nta nakubyagize. Neza wagize ngo ibaze unshyizemo nkasanga umwana turasa. Nahita nkuturitsa. Neza njye mu bintu by'imva mbamo. Oya umva. Wasanga niyo ari we wayize. Karunaka. Njyewe umunsi twanabikoze nakoresheje agakingirizo. Wowe wumvishe? Ni nambaye dutatu. Natumva nkubaza. Nabona dusara. Buriya wasanga ari ukoze nawe yaturiye. Turasa ni umuntu w'impanga. Maze rero njye mfite imyaka 12. Ese ubwo urumva natinda. Reba muzeto kakameze nk'iro wa. Ego mana, ego ko. Yewe abana, garuka hano muhu, garuka hano mbabwire akajambo ka nyuma. Mana. Ndaga ngo ubundi baca umugani mu Kinyarwanda ngo irya mukuru riratinda ariko ntago rihera. Nyine nibyo. Ubwo ni ukuvuga ngo njyewe amagambo nabwira uyu mwana w'umukobwa, niba hagati y'aba bahungu ufite gushidikanya n'uyu cyangwa n'uyu nguyu, numvishije twebwe mu myaka yacu ya mbere ntabwo ibyo bintu byabagaho, ariko ubu ngubu nsigaye numva haraje ibintu by'iterambere. Niba menya ngo ari dedeye, niba ari deki, ubwo nyewe Tadeni muze. Diane, Diane mama, niba ari Diane ngenda mbizi. Ahubwo umukobwa yategereza umwana akavuka bakajya kwa muganga bakareba Diane. Mva muze twakusobanuye ngo ni ADN ntabwo ari Diane. Reka napfuye amatwi. Ntacyo reka dusobanure. Numvaga muvuga Diane. None se muko ikintu ubundi ari njyewe n'uyu cyo twifuzaho ni. Nshaka ko mumfasha kuko inda mwana ye. Rero ko tugufasha. Avuze uyu mwana w'umukobwa avuze gutereka napfuye amatwi. Muceceka mubwire, vuga uyu. Nta kibazo. Ndagufasha se mfite n'igiceri. Uretse mbanze maze reka mubwire, mu rugo twari tutariye umunyu, ese ni wowe ubona none gute ningiye kwikura umusaraba none mwampagaritse. Reka ngende. Umva uravuze ngo iwanyu none se ujya guponyagura iwanyu mwari y'umunyu. Umuntu ajya kubikora yahanze. Rata muzehe. Uretse mbanze nyuze yarambwira ngo vunsayidire. Neza ubwo nabyanga gute. Nakanga kumusayidira. Ko se jyana izo ndobani zawe. Umva rata muko nkwibariza. Inkoko ituraga abana 20 ikabarireka bakuze, sibyo? Akana kamwe niko kakunanira kukarera. Yegora ufite amaguru n'amaboko. Inkoko ni inkoko n'umuntu ni umuntu, sibyo? Nta nubwo azi ntuzi, nta nubwo azi uburenganzira bw'umwana. Wakagiye kuryama ukamumurera. Yemwe reka mbabwire, yemwe uko ndabona rero amahane yanyu yabuze gica. Hagati y'aba bahungu wabuzemo n'umwe uri bwemerere. Cyo ngaho twigire mu rugo iwanjye, mfite umukecuru akunda abana, tugende rwose iyo nduzayibyarira mu rugo. Ubwo ngubwo ntibizakurikiraho byose kwa muganga tuzagufasha, ariko abana b'ubu noneho si ukubyiruka ahubwo noneho simbizi. Cyo ngaho ngwino twigende. Yemwe bahu musigare mawe. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye Uramujyana usambanyije mwe ne wangira umukozi najya ngira. Mombali nanga.